Bamwe mu bagore n'abagabo bavuga ko basobanukiwe n'akamaro ko kuboneza urubyaro, aho bavuga ko bibarinda kubyara abo badashoboye kurera ndetse n'impfu za hato na hato ku bagore bapfa babyara. Kuboneza urubyaro nzumva neza kuko ababyeyi cyane cyane kenshi baba badamu turavunika. Kuvuga ngo iyo ubyaye abana benshi biragorana kurera no kubyara cyane, kandi hari igihe uhura n'impfu iyo ubyaye cyane. Narabonesha biracyagoranye kuko hari n'umugabo ukubwira ati wiboneza, ariko iyo muganiriye neza ukamuganiriza ukamubwira ati reka tubanze tumutegure kubera ubuzima turimo arabyumva. Nk'uwanjye ntabwo yari yakabyumva ariko mubwiye arabyumva. Muri iki gihe turimo abagabo twarasobanukiwe tuza agaciro k'umugore. Ntabwo rero wananirwa kuganira n'umudamu wawe ku bijyanye na gahunda z'urugo rwanyu. Abakora mu nzego z'ubuzima bavuga ko umubare w'abitabira gahunda zo kuboneza urubyaro ukiri muto, ibintu ngo bigirwamo uruhare na bamwe mu bagabo badaherekeza abagore babo igihe baje kwisuzumisha batwite. Nukurikije imibare yo bagana uburyo bwo kuboneza urubyaro, yaba bakiri mu bitaro bamaze kubyara cyangwa se abaza nanone baganiye serivisi yo kuboneza urubyaro baturutse hanze, bigaragara yuko imibare ikiri hasi. Ikibazo cy'imyumvire cyane cyane ku buryo bwo kuboneza urubyaro, abantu benshi bagenda bagira uburyo batekereza ko iyo aboneje urubyaro hari ingaruka mbi bishobora kugera ku mubiri we. Abenshi bandi nabo kubera ko baba nk'iyo baje ku yaba mu makonsiritasiyo kwikurikirana mu gihe batwite, yaba iyo baje kubyara ubusanga batazana n'abafasha babo abagabo babo. So abenshi bakatubwira ko nk'umuryango waba atarabiganiraho ko bazabikora bamaze kubyara bageze iwabo. So ibyo nabyo bikaba bikiri mu bintu bitudindiza cyane. Serushacha Joel, umuyobozi ushinzwe ishami ry'ubuzima bw'imyororokere mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC, nawe yemeza ko umubare w'abitabira kuboneza urubyaro kiri hasi, ariko ngo hari ingamba ziteganijwe. Kubaboneza urubyaro bakimara kubyara, ubu ngubu turi kuri 53, ni ukuvuga iyo ufashe abantu bose babyariye kwa muganga. Ariko ntabwo ruri ku kigero gishimishije, ariyo mpamvu zimwe mu ngamba dufite ari ugukomeza kwegera abagabo kugira ngo bagire uruhare rugaragara mu buryo bwo kuboneza urubyaro, cyane ko bagomba kugira uruhare mu gufata ibyemezo muri gahunda yo kuboneza urubyaro mu muryango. Indi mbogamizi igarukaho n'abagore mu gukoma mu nkokora gahunda zo kuboneza urubyaro ni imyemerere, aho hari ababwirwa ko ari icyaha bigatuma batitabiriza gahunda. Ubushakashatsi ku buzima bw'abaturage bwa 2014-2015 bugaragaza ko 58% by'abagore aribo bitabira gahunda zo kuboneza urubyaro. Mbabazi Doros, i Kigali.